Ekipe ya Gikundiro noneho iri gushyira imbaraga cyane kuri rutahizamu Victor Mbeuma. Ese uyu rutahizamu ukomeye yaba ari we gisubizo koko abafana ba Gikundiro bari bategereje igihe kinini? None se ubundi uyu Victor Mbeuma ukomeje kuvugwa n'abantu benshi yaba ari muntu ki? Ubundi se yakiniye ayahe makipe ku buryo bavuga yuko ari umukinnyi ukomeye? Ni ubuhe buhanga budasanzwe afite butuma amakipe menshi akomeje kumwifuza? Ese ubundi naramuka ageze muri Rayon Sport azafasha iki mu busatirizi bwayo mu by'ukuri? Impamvu ndi hano ni ukugusobanurira. Muri iyi video tugiye kugaruka ku nkuru irambuye kandi ishimishije kuri Victor Mbeuma, amateka yose, umupira w'amaguru, uburyo akina, ibitego amaze gutsinda, ndetse n'impamvu izina rye rikomeje kuvugisha benshi cyane ku isoko ry'igura n'igurisha ry'abakinnyi. Hari byinshi rero ushobora kuba utari uzi kuri uyu rutahizamu biri kuvuga ko agiye kuza muri Gikundiro, muri Rayon Sport. Ese koko yaba ari uzahindura amateka ya Rayon Sport nyuma ya ba Ruvumbu ndetse na ba Ojera, akaba ariwe nanone ugiye kongera gukangura iyi kipe y'ubururu n'umweru? Ese ubundi abafana ba Rayon Sport baba bafite impamvu koko yo kwishima? Ibi byose urarangiza iyi video umaze gusobanukirwa buri kimwe cyose. Wowe icyo ngusabye ni kimwe gusa: kanda subscribe none ahangaha, ubundi ukande like, ubundi mwinjize muri iyi nkuru y'uyu mukinnyi rutahizamu ukomeye cyane wo mu Nigeria ugiye kuza muri ekipe ya Rayon Sport. Twagiye. Ubundi Victor Mbeuma ni rutahizamu Rayon Sport ishaka. Mu gihe rero Rayon Sport ikomeje gushaka abakinnyi bazayifasha kongera guhatanira ibikombe no kwitwara neza mu marushanwa mpuzamahanga, izina rya Victor Mbeuma rikomeje kuvugwa cyane ku isoko ry'igura n'igurisha ry'abakinnyi. Abafana benshi baba bibaza bati: "Ese uyu Mbeuma yaba ari muntu ki, cyangwa se ni iki cyatuma Rayon Sport imwifuza?" Victor Mbeuma ni rutahizamu ukomoka muri Nigeria, wavukiye mu mujyi wa Lagos, akaba yaravutse ku itariki 20 Ukwakira umwaka w'1996. Ni umukinnyi ukina nka nimero 9, akaba azwiho cyane gutsinda ibitego, kuba azi kwishyira ahantu habi mu buryo bworoshye, ndetse yanakiniye amakipe atandukanye muri Afurika no hanze yayo, ibintu byamuhaye uburambe bukomeye cyane. Mbeuma yatangira umupira muri Remo Stars yo muri Nigeria mbere yo kujya muri Akwa United. Nyuma yaje kwerekeza muri Enyimba, imwe mu makipe cyane akomeye azwi cyane ku ruhando rwa Afurika. Muri Enyimba niho yigaragaje cyane, maze yanahabaye umwe mu bantu batsinze ibitego byinshi icyo gihe. Imikinire ye myiza yaje gutuma ahamagarwa mu ikipe y'igihugu ya Nigeria, bakaba bayita Super Eagles. Nyuma yo kwitwara neza muri Nigeria, yagiye muri MC Alger yo muri Algeria, nyuma aza no gukomereza muri Al Kizilkum Zarafshon, iyi ngiyi akaba ari ikipe yo muri Uzbekistan, maze nyuma yaho yahise aza gukinira ekipe ya APR FC yo mu Rwanda. Mu Rwanda yahise yigaragaza nk'umwe muri ba rutahizamu bafite ubukana bwinshi imbere y'izamu, kuko nk'ubwo yafashije ekipe ya APR FC gutwara ibikombe, ndetse atsinda n'ibitego byinshi by'ingenzi icyo gihe. Ariko se ubundi Victor Mbeuma yaba akina ate? Uyu mukinnyi ntabwo ari rutahizamu utegereza gusa umupira mu rubuga rw'amahina ngo ategereje ko bamupasa maze ngo atsinde. Oya, afite imbaraga nyinshi, azi gukinisha umutwe, azi kurinda imipira, ibyo bita kudefanda, kandi azi no guhangana n'aba myugariro bafite ingufu. Iyi kipe yewe iri gusatira, abazi kwiyegereza izamu no gushaka uburyo bwo kubona amahirwe yo gutsinda. Afite ubuhanga bwo kwishyira mu mwanya mwiza imbere y'uko umupira uhagera, ari nabyo bituma akunze gutsinda ibitego byinshi cyane. Ikindi gitangaje kuri Mbeuma ni uko atari umukinnyi wikunda. Akunda gukorana na bagenzi be, gukurura ba myugariro ndetse no gufungira inzira abandi bakinnyi. Iyo rero afite amababa yihuta cyangwa se wings yihuta, abakina inyuma bafite n'ubuhanga, abasha kubafasha kubona imyanya myiza ndetse no gutsinda cyangwa gutanga imipira ivamo ibitego. None se dukurikije ibyo mutubwiye, uyu nguyu yabasha gufasha iki ekipe ya Rayon Sport? Niko abantu benshi muri kwibaza kugeza kuri uyu munota. Ubundi naramuka koko ageze muri ekipe ya Rayon Sport, ashobora kuzana ibisubizo byinshi. Icya mbere ni ibitego, kuko Rayon Sport imaze iminsi ishaka rutahizamu ushobora gutsinda ibitego byinshi cyane kandi bihoraho. Mbeuma rero yagaragaje ko ashoboye uwo murimo mu makipe yanyuzemo yose. Icya kabiri ni ubunararibonye. Kuba yarakinnye muri Nigeria, agakina muri Algeria, agakina i Burayi muri Uzbekistan, ndetse agakina no mu Rwanda. Ibi bivuze ko azi guhangana n'igitutu cy'amarushanwa akomeye. Icya gatatu ni uko ashobora guteza imbere imikinire y'abandi bakinnyi. Iyo rero ufite rutahizamu uzi gufata umupira no kuwugumana, abakina hagati n'abanyamababa cyangwa se ba winger babona uburyo bwo kumufasha no gukina bafite icyizere. Ibi bishobora gufasha ekipe ya Rayon Sport rero kongera umusaruro mu gice cy'ubusatirizi. Ubuhanga bwe bugaragarira mu bintu byinshi: gutsinda n'umutwe, kurangiza cyangwa se finishing imbere y'izamu, guhangana na ba myugariro, gukinira ikipe, ndetse no kugira ubushake bwo guhora ashaka ibitego. Ni imwe muri ba rutahizamu bake bafite imiterere y'umukinnyi ushobora kwihindura umukino igihe cye nk'uyu nguyu. Ikibazo rero ni kimwe gusa: ese Rayon Sport koko yaba izamwegukana? None se ubundi nibiramuka bibaye, abafana ba Gikundiro bazaba babonye rutahizamu ushobora kuza kongera gutera ubwoba amakipe bahanganye? Naramuka aje se kandi agahuza n'abandi bakinnyi, ashobora koko kuzaba umwe mu bakinnyi bazavugisha benshi muri shampiyona y'u Rwanda. Ni umwe mu bakinnyi ufite izina, uburambe, ibitego n'ubushobozi bwo guhindura umukino. Ibyo nibyo bituma izina rye rikomeje kuvugwa cyane mu muryango wa Rayon Sport muri ibi bihe by'isoko ry'igura n'igurisha. Yewe, reka dutegereze turebe nimba koko azagurwa na Rayon Sport maze ikamusinyisha.